biteganyijwe rero ko gitangira ku isaha y'isa 9 ariko byaje kurangira isaha cyagomba gutangira ya saa 9 kidatangiriye igihe kubera ko mbere gatoya cyane bitunguranye ngo habanje kuba inama y'abayobozi ba Rayon n'uruganda rwa Skol abayobozi bayikoze ukwayo yego ubwo saa 9 twebwe twari tuhageze abanyamakuru benshi bari bahari ndi kumwe na Rigani ndi kumwe na Gicumbi na Barikari n'abande bose n'aba Sidike twagiye kureba uko bimeze noneho baratubwira bati mwihanganye gatoya cyane abayobozi arakanama barimo ariko nibajya gutangira turababwira ubwo n'ingabo twari tuvugisha yego yes hanyuma barangije inama ntabwo yatinze cyane twatangiye inama nka saa 10 n'iminota inama ibera mu ruganda ndani yego ibera mu ruganda ndani rwose zanzo zisakaje babaga benga rwose wumva ibintu bihumura hariya ngano n'amasaka warabyumvaga rwose ese mugoye aracyari aracyasogongera yaravuga ati iki kiganiro murimo n'iri zuba ko mutambwira ngo bazanire ya nyayo bari mu ngamba cyane ubwo rero saa 10 ikiganiro kiratangira Rayon Sport yari yagarariwe na Tadeyo hari harimo Patrick ndamubona ku mafaranga yego wa Marinette baramubona hanyuma Skol yari hagarariwe n'umuvandimwe twa Emmanuel n'umuzungu nawe peut-être ko ari umubirigi nyine nka bari abandi hanyuma ndumva arabo bayobozi bari bahari hanyuma abandi bantu mwabonye bari bicaye ku ruhande hari harimo Kenisol nk'umanzi uzabafasha muri Rayon Week ndetse kuzageza kuri Rayon Day kuri match ya Yanga ari kumwe n'umupeti witwa Zio Trap nawe n'umuhanzi ugezweho arazwi cyane ku bagenizi muri za njyana za drill ebana babeze izo bita ngo babyita umwanda n'iki ari tayari cyane iyo yishyizemo ushobora kugira ngo uri mu yindi si kuko bafite ukuntu bano bana baba segonderi n'abandi barayishyizwe abayiflowinga wagira ngo barayifatanyije wagira ngo ni featuring ntabonye kabisa aramira ngo ni Zio Trap ariko iryo zina nari ndizi nyuma muri magic aba DJ bakubita wanyamumva ariko ntabwo nari nzi isura urumva hanyuma ubwo abo n'abahanzi ubonye wamumenya ni n'umupeti uri cool cyane atandukanye nuko aba ameze mu wa mwana waje hano nigeze kwakira yitwa Ndera w'ibisatsi byinshi cyane ukiri muto w'imyaka 24 wari kumwe nande ubwo ujya wandika Irene yarahari nafite n'umwana uzwi cyane nawe ni umuraperi wa Danje yitwa Ndera n'umupeti yakubwiye ngo indirimbo yagiye yandikamo zaba Bruce Melody zaba Chrisizi umwana w'umuhanga cyane ubwo ni DS Dollar urumva ubwo nabo bahanzi babiri bazabafasha muri gahunda nza kugarukaho mu kanya hanyuma ubwo abahanzi bari ku ruhande rwa ruguru ibumoso iburyo bwa president hari yicaye Anita na Bisoso nk'aba DJ bazabafasha gusurutsa abantu muri icyo gihe cyose nibo bazabafasha gusurutsa abantu n'abo bantu rero bari mu kiganiro icyo baganiragaho rero yari gahunda mu by'ukuri ya Rayon Week mu by'ukuri bababwira gahunda uko zipanze uko rero bimeze muri iyo Rayon Week icyo cyumweru kizatangira ku itariki 27 ku itariki ya mbere z'ukwa 8 27 ngiye kuri match ya Muhanga ariko nayihuriye nabyo ahubwo Rayon irakora 27 ku cyumweru izakina na Muhanga match zisanzwe za gicuti za test ahubwo Rayon Week izatangira ku itariki ya mbere z'ukwa 8 itangirira Nyanza mu Rukari novango aho ngaho Rayon ahantu hose izagizya ahenshi izajya yakina match kuri itariki ya mbere z'ukwa 8 izakina na Gasogi Nyanza tariki ya mbere kwa 8 ku kibuga cy'Inyanza ni cya kibuga Simpazi kibuga ntacyo ikibuga Nyanza yakiriraho
ntacyo nzi kirahari ariko ngo kirahari yanze ni ikibuga cyiza cyane cy'ubwatsi oya bwa byiza cyane bigumane bwiza cyane ariko ni ikibuga tutakanga kuko ari icyacu ariko ntabwo ari cyiza cyane nta stade ya Nyanza icyo kireke mu bwiza cyane bwo bugumane bimeze nka bya Nyagisenyi ya kera ubwo se ku ya mbere zo kwa munani hanyuma ubwo bazaba bari i Nyanza noneho ku itariki 6 zo kwa munani bazajya ingoma wa stade nziza bakine na gorira match nziza cyane bakine ingoma n'ukwegereza Rayon Sport abakunzi bacu ubwo abantu bakirehe mwiyumvemo abantu bazanasho Ndego Kabarondo za Sake mwese mwiyumvemo ubwo ni kuri 3 zo kwa munani 9 zo kwa munani Rayon Sport izaba iri ku mucanga ku mazi Rubavu ku mucanga ku mazi ubwo nabantu bamusande nabo biyumvemo bamanukane nayo bayiherekeze musaza bamanukane nayo ubwo abarutsira abantu itazabumba na za Ngororero bose bisange 9 zo kwa munani aho ngaho Rubavu rero amanuka mu kibuga na Etincelle match ikomeye cyane Rot Finaseninga harapfumuye match iragenda cyane match yo guca impaka uri kumva Seninga na amagambo yongera yavuga ati reka bateguze no muri champion narancitse muri champion ishize reka mbonge ariko reyo Igisenyi ntago zakina na Etincelle gusa izakina n'ikipe yitwa Dauphin Noir niyo hakurya yo muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo hakurya igoma abaturanyi hari nizo match ebyiri zahaterera hanyuma ubwo aho hose izi match zose mvuze zaje zitangira ku isaha 9 iyo bayita Rayon Week iyo ni Rayon Week cyumweru cyahariwe noneho president atubwiye ko bari no kureba uburyo ngo bashobora nibabona umwanya hakirimo igihe bashobora no kuzajya Nyagatare ariko ngo ntibarabyemeza neza bakwiriye ariko nayo bakwiriye kujyayo urumva bakajya Nyagatare ubwo urumva noneho kugira ngo abantu bigatsibo Nyagatare na Zangara na Gicumbi bambuke na za Burera wakambuka umuhanda urahari ubwo rero muri Rayon Week harimo ibikorwa bazagenda bakora byo ntabwo bagiye muri detail cyane harimo nko kuzajya kubakira abatishoboye gutanga mituelle de santé gutanga amaraso gukora umuganda ho kujya mu rukari ni ngombwa yego umuganda nawo ni ngombwa gukorana umuganda n'abaturage hanyuma ni naho bahise batubwira ko Yanga izagera i Kigali kuri 11 Zenga ifite iminsi 4 hano ku butaka bw'u Rwanda Yanga mu kugera i Kigali kuri 11 no kuvuga ngo ubwo urumva match zawe buri minsi 4 Yanga nayo ifatanyije na Rayon Sport hari ibikorwa izakora icyo twabashije kumenya wenda nubwo tutaramenya itariki no gusura urwibutso rwa Gisozi urumva nabo bakazareba uburyo nabo bafatanya umuganda n'ibikorwa nk'ibyo Rayon Sport bindi yatubwira izindi ngingo tuzumve muri interview ya President Tadeo no tugende tuganira ingingo ku yego impamvu uyu munsi ukubabwira Rayon Week izatangira Rayon Week ariko yaje kurangiza tukarangira turi muri Rayon Day ukuvuga rero niba Rayon Week tuzamara iminsi 5 dukora ibikorwa bitandukanye hanyuma dusorezwe na Rayon Day Rayon Day tuzakina nk'uko mwagiye mubivuga nibaza ko ari ubwa mbere tubitangaje mwabyumvaga mu maradiyo ariko nta tangazo riri official mwari mwakabona tuzakina na Young Africa izagera hano ku itariki ya 11 ikamara iminsi 3 turi kumwe dutembera tugira ibikorwa dukora bisanzwe bya siporo ndetse n'ibindi harimo kuzasura urwibutso harimo kureba abo dushobora gufatanya nabo no gufasha hanyuma ku itariki ya 15 nibwo tuzakina umukino wa Rayon Day mbere yuko dukina ku itariki ya 15 nababwiye ko tuzaba twamaze gukora Rayon Week irimo ibikorwa bitandukanye tuzasa naho dukora ikimeze nka Tour du Rwanda tuzajya i Rubavu tuzakina na equipe izaba yaturutse Kongo tuzavayo dukine na tujye i Nyanza Rayon Sport ku ivuko tuvi Nyanza dushobora gukina umukino wa gishuti nkuko bari babidusabye turacyabireba ibyo ngibyo dukina na Muhanga nk'ikipe izamutse mu cyiciro cya mbere kandi ikipe yazamutse Rayon Sport twumva ko yakabayiza tuzavayo tujye ingoma nitubona umwanya dushobora gusoreza i Nyagatare iyo ni proposal turimo gukora 90% ibyo ngibyo bizakorwa ndibaza ko nyuma ya Rayon Day tuzakomeza ibikorwa byacu muri Rayon Sport dukora entraînement dukomeza no gushaka imikino ya gishuti harimo amakipe yamaze kudusaba
nanone imikino ya gishuti harimo ikipe zo hanze nanone ariko zibitandukanye na Rayon Day imikino yo hanze hanyuma dukina n'amakipe akomeye ya hano. Axel, Rayon Week yinjira kuri Rayon Day irumvikana iranasobanutse cyane noneho abakunzi ba Rayon Sport bari biteze icyitwa surprise bari biteze ko umuntu bita Abedi Bigirimana bamaze igihe kinini cyane barindiriye ari buze gutangazwa ko ibyo kugurwa na Rayon Sport byararangiye ntibikiri inkuru. Byagenze gute kugira ngo aterekanwa ese nka hanze ya microphone mwamwagiye namwe mubaza ijisho ry'umunyamakuru uwo mukinnyi azagaragazwa ryari muri Rayon Sport? Ibintu bya Bedi birimo ibanga rikomeye cyane rwose bikaze ko abantu benshi nabo muri Rayon bari baje mu bo twaganiriye bazi ko yerekanwa ko ne surprise bari bavuze ariko nyine nko mwabyumvishe president yavuze yuko babyizeye anavuga kigera babyizeyeho ariko byarangiye bitabaye ntago tuzi impamvu kuko iby'ingenzi byarakozwe. Bedi yarasinyishijwe twari twabigarutseho $25,000,000 umwaka umwe ibyo byari byarangiye ariko icyatumye aterekanwa ku munsi w'ejo ntago kizwe ko harimo n'abantu bo muri Rayon ngaho muri backroom staff aho ngaho inyuma bavuga bati rwose twari tubyizeye kandi twashaka urumva Bedi niwe rero iri gushaka gukoresha nyine cyane kuri Yanga nk'umukinnyi ukomeye kugira ngo n'abantu bazaze. Ubwo barategereza bavuze ko uyu munsi bishoboka ko ashobora kuba yakwerekanwa akahita akora n'imyitozo ariko babrifinze ahantu aza gusinyira cyangwa aza kuba ari gufotorerwa ko rwose hatagira n'umuntu uzamura na telefone cyangwa n'ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma Bedi agaragara urumva mbere y'uko bamwerekana kuko nawe muntu bashaka gucuruza bikomeye cyane kuri Rayon Day. Ngira ngo ikintu Axel avuga gifite ishingiro nta Rayon Day ni kimwe na za Simba Day na za Yanga Day muri Tanzania ntabwo umunsi nk'uwo ujya ubaho ekipe idafite iyo twakwita nka brand player umukinnyi nyine bashingiraho bahamagarira abafana bababwira ati dore twazanye ukomeye kandi Abedi mu myaka nk'ina kinnye mu Rwanda ni umwe mu bakinnyi navuga ngo ni Valeri Siri yaba umufana wa APR umufana wa Rayon umufana wa Kiyovu bose baramwakira bakamwemera nk'umukinnyi mwiza. Rayon Sport imusinyishije hari icyo yaba yongere muri mediane yayo kuko nyuma gutakaza Muhire Keve byibura babonye undi mukinnyi wabafasha hagati mu kibuga maze kumenyera kandi ufite n'ubwo bushobozi. Ariyo mpamvu bavuga ati muri signing zose ziganjemo abakinnyi benshi batazwi bazamenyerwa mu kibuga kuko hari ukuntu Forunganye yaje ari umukinnyi usanzwe abantu ntabwo ari bamuzi bamumenya kubera ibitego yatsinze ariko Abedi baramuzi bazi icyo yakora mu kibuga. Niyo mpamvu ari we ushingiyeho kuri no Yanga Day no Rayon Day bakira Yanga kugira ngo berekane ko hari icyo bakoze mu gushepinga swadi yabo bifuza ko yasubira mu matsinda. Hanyuma cyakoze bakoze dira babareye narabatinye nabajije umuntu nashaka kuvuga mu ibanga rikomeye cyane namubaza ni se $50,000,000 ziri kuvugwa yuko ari zo mushoye kugira ngo umukine na Yanga nizo araseka cyane aravuga ati urebye nko ku matike ati gutegera Yanga ku matike yambwiye miliyoni byaragendaga bikagera muri $30,000,000 ariko arambwira ati Rwandair twaraganiriye nabo barashaka ko banaganira bikajye wenda babatera n'inkonga ati iratugabanyiriza 10% niba barambwiye niba ari 12 urumva ndamubwira nese kuryama accommodation yayo ikipe ikomeye arambwira ati ikipe ya Yanga ati baduciye $19,000,000 muri $19,000,000 aho bazarara n'ubundi ni ku mumambure boss ukomeye cyane akora discount aravuga ati kuri Delight niho bazaba aravuga ati muri $19,000,000
10 n'izanjye 10 nanjye nkanza akanyenyeri nanjye nkanza akanyenyeri cyane muza n'9 abakinnyi nta kibazo ariko baze discount irenze kimwe cya kabiri ariko rero ni atari rero nuko bimeze bino gutegereza hanyuma skoro yari ihari hari ikintu kijyanye n'amikoro bababwiye ko Rayon Sport itazongera kubaho. Okay, perezida yavuze ko nyine gukandisha akanyenyeri nta soni bibateye. Bari proud kuko ari gukandisha ngo ni nko gutuma abana babo kuvoma. Ibyo ni ibisanzwe. Ariko ku kintu skoro irarekura ifaranga mu by'ukuri. ntabwo bigeze bakomoza cyane ku mafaranga wenda ngo banavuge n'umubare gusa bavuze ko hari ibiganiro barimo na Rayon Sport kugira ngo bazamure amafaranga n'ubundi basanzwe babagenera kuko no kwikubitira murabizi ko Skol no mu bakinnyi Rayon Sport yarifuje kugura Skol ngo hari abo yari yemeye sinzi niba mu bamaze kusinya bose harimo abo Skol yari yemeye abakinnyi hagati ya 2 na 3 ariko ntago bigeze bavuganyiriza umubare w'amafaranga. Skol yo nyine muri tuwa muri Rayon Week yo ikonsantre cyane nyine kuri sales zayo uko bazacuruza ibihembo bazagenda baha abantu uko bazasusurutsa abantu ariko amafaranga nyirizina bo bavuze yuko ari amafaranga bazahari Rayon Sport kandi babyemeranyijweho ariko ntabwo bigeze bagaruka kuri amount cyangwa se ku ngano yayo. Ngira ngo kubijyanye na press conference hari ikindi urenzaho n'ibyo ngibyo. Hanyuma indi nkuru yase iza mu masaha y'umugoroba ni ya Rayon Sport noneho na Rutahizamu Abedi Biramahire harashize iminsi mike bamwongereye amasezerano. Abedi Biramahire rero andi makuru yese asohoka nimugoroba nuko agiye mu ikipe ya Etoile Sportif Sétif Entente Sportif Sétifienne yo mu gihugu cya Algeria. Niyo ikipe yonyine yo mu cyiciro cya kabiri atwaye irushanwa nyafurika. Naye n'umunani yatwaye igikombe cy'igihugu itwara Confederation Cup ari ikipe yo mu cyiciro cya kabiri. So iyo deal mwavuye mu nzove mwayimenye cyangwa namwe mwayibonye ibagwa hejuru? Ngewe nayimenye umunsi wari wabanje kuba mu kiganiro cy'ejo mu gitondo twari twabikomojeho tunavuga ko Yves ari ugomba kuza kumusimbura. Icyo tutari twakamenye gusa wenda n'ekipe ndetse na detaye iri mu masezerano n'igihe agomba kugendera. Twayimenye rero tukiva mu nzove rwose tugera ahantu twari tugiye gufatira agafanta nibwo twamenye ko Abedi agiye kugenda yatanzweho ibihumbi 50 by'amadolari. Rayon Sport ikazahabwamo miliyoni 90 z'amanyarwanda. Yego, Rayon Sport ikazafatamo 20 ari nayo yamuguze mu miliyoni 20 z'amanyarwanda. Navuga ngo amafaranga Rayon Sport yamuguze yasubije. Wango bayisubije ibyayo. Bayisubije ibyayo. Ubwo none nuko bimeze agomba kugenda akajya muri ikipe Sétif tozwa n'umutoza Antoine Hey. Wanamwintroduije mu Mavubi buri abantu ntago babyibuka buri Hey niwe watangiye kwintroduiza Biramahire amubonamo iyo potentialité. Ubwo yari umwana muto cyane tujya muri Central Africa kuko nanjye urugendo rwa mbere nakoze n'Amavubi. Antoine Hey wari umutoza mukuru yungirijwe n'amashami tujya muri Central Africa muri 2017. So icyo gihe Biramahire Abedi yari umusore ukiri muto w'imyaka nka 19. Ya match twishyuye igitego cyo kumura Sugira Ernest yaratsinze badutera ikindi irimo ndogeze igitego cya Sugira icya Central Africa nacyo cyagiye cyane nogeje bya bindi byacu byo kwitera hejuru umva nanjye nari nyirakajene umwuka ari wose irimo ndashimagiza mbona abakinnyi ba Central Africa bari guserebura hirya muri Congo igitego cya kabiri ntabwo nakibona. Urumva navuga ko kuri Abedi ni deal nziza kuri Abedi. Yo navuga yuko ariko twavuga ko Abedi ahiriye Rayon Sport arayihiriye kuko yaje ari umukinnyi batizeye abatsindira ibitego agerageza kuziba icyuho cya Forunganya nubwo atageze kuri iyo level ariko yaragerageje ku rwego rwe hari amanota yagiye babonera. Iyo abakinnyi bongeremo mu kwezi kwa mbere bagira umusoro nk'uw'Abedi yari gutwara igikombe sibyo aho asinye amasezerano ifaranga barongeye ubundi siregaruka gucuruza miliyoni 20 ryari ku mukino. Urumva ubwo rero abana barongera barabahaye ikipe ya Sétif ni ikipe ikomeye cyane ifashwa umuterankunga wayo mu kuri twa Sonel Gaz no kuvuga ngo ni ikigo cy'igihugu gishinzwe ibya petroli na gaz n'ibiki kandi muri Algeria barabifite bifatika n'ingufu n'ibyo byose rebe ifaranga reg ifite none wogeranya nawe kugurungana kuri tekereze Sonel Gaz. Ubwo rero bagiye kumusimbuza Yves
Yves Habimana nabonye ngo ashobora gutanga miliyoni 10 z'amanyarwanda. Imikino 24 yashinye ubushize muri shampiyona atsinze ibitego 8 atanga assist 5 anatsinze ibitego 3 mu gikombe cy'amahoro. Bivuze ngo yatsinze ezura rw'ibitego 13 muri shampiyona mu mikino 24 akaba yaratsinze ibitego 3 mu gikombe cy'amahoro bwuteranyije n'urari rw'ibitego 15 umwaka ushize. Yves yanamagaye mu Mavubi kubona ko rap muri Rutsiro biragaragaza neza akazi yakoze mu mwaka ushize. Ubwo muri amafaranga izo miliyoni 20 babonye ubwo wenda niba hamo Yves 10 banavuze yuko bagomba kurangiza na Bing Bello. Hari amafaranga yari yasigaye bagomba kumuha. Ejo nabonye yari umukinnyi mwiza ku myitozo nyuma twese tujya kureba imyitozo isoza bari gukina Decan umukinnyi mwiza cyane imyitozo yayigiyemo babakinnyi bagenda bavugwa ngo bitwa ba Claude muri defense abitwa ba Hakimu tugize imana wabara babonye mu kibuga koko nabakinnyi beza narababonye Amarakimu naramubonye umusore w'umukasero w'umunyakote d'Ivoire ubona ko nawe ni umukinnyi mwiza ariko ubona ko imyitozo isa nkaho kiri hasi fitness iracyari hasi kumwe bagenda babipima abatoza bashinzwe kongera imbaraga abakinnyi urabona ko ari nko kuri 60% umukinnyi yabonye wundi ukomeye ni uyu mukinnyi Chancellor uyu mugabone nawe nari ndiho mureba rwose yatanze akazi gakomeye cyane nicaranye na Anta manager we abarekuye passe kamera bihu Anta aravuga ati byose mbanota ati amafaranga yanjye ati assist irahagije ati umushatse nataha atu yahinduye status ukavuga ati manager Anta kayari akuganye byose bindo yo umunyamakuru byararangiye umukinnyi mwiza uramugabone namubonye akinisha imoso ariko agaca ku ruhande rw'iburyo arekura pase za umukinnyi mwiza Bero nawe naramubonye ni umukinnyi w'umuhanga cyane muri Axe harimo Emery na Chris nabo wabonye ko wabonaga ko ari duo nziza. Rayon Sport gifite ikibazo ni ku ruhande rw'ibumoso kuko hatangiye yakina Cindy Paul Jesus biza kurangira na Ganijoro haciye agarutse muri equipe ya mbere ubona ko Ganijoro nawe agenda azamura urwego umunsi ku munsi abandi